babaroni bya katkuzuzana si abene data imana ibaho mugisha kuko tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana, ni byiza. Mu nzu y'Imana ni heza, haratunezeza. Umwanya tugezemo nawo ni mwiza nko kumva ijambo ry'Imana, ntabwo turi butinde, mwihangane. Kandi Imana hari icyo ishaka kuvugana natwe, hari icyo Imana yampaye kugira ngo tuganire kuri uyu munsi. Reka dusenge mbere yo kuryinjiramo. Mana, turagushimye ko tugeje mu mwanya mwiza w'ijambo ryawe. Duciye bugufi ngo twakire ijambo ryawe, Mwami. Imitima yacu inejejwe no kumva icyo utubwira. Twemerere rero Umwuka Wera aza tuyobore, adufashe kumva neza ijambo watugeneye, Mana. Kandi nitwumva ntitwinangira, ahubwo twumvire kugira ngo Mwami ubashe kutwishimira. Nuko rero nshiye bugufi ngewe ugiye kugabura ibyawe, ntabari ngewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru, Mana. Ngwino utuganirize, ngwino utubwire, natwe twumve. Imitima yacu iturize imbere yawe, Mana, kandi ubushake bwawe ari bwo bukoreka. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe ibihe byose, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana hawe turesoma mu Baheburayo igice cya gatatu. Reka duhere ku murongo wa 12 tugere ku murongo wa 19. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo, nuko bene data mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utizera umutera kwimura Imana ihoraho, ahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi. Hatagira uwo muri mwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha, kuko twahindutse abafatanije Kristo, niba dukomeza bose ibyiringiro byacu twatangiranye ngo bikomere kugeza ku mperuka. Nk'uko bivugwa ngo, uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire imitima nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza. Mbese ni bande bumvise bakayirakaza? Sabavuye muri Egiputa bose bashorewe na Mose? Kandi ni bande bayigiraga umujinya imyaka 40? Sabacumuye bakagwa intumbi zabo zigahera mu butayu? Ni bande barahiriye ko batazinjira mu buruhukiro bwayo? Sabatayumviye kandi tubona ko batashoboye kwinjiramo koko, kuko batizeye. Iri ni ijambo ry'Imana dusomye mu Baheburayo, rifite icyo ritwigisha. Riri kutubwira ngo tube maso, hatagira uwo muri twe wimura Imana, hatagira uwo muri twe ukorera inyuranyije n'ijambo ry'Imana, hatagira uwo muri twe uhinyura ibibwirizwa, uhinyura ijambo ry'Imana, hatagira uwo muri twe utumvira Imana. Aha ngaha rero umwanditsi w'Abaheburayo yabisobanuye neza, aravuga ati mwirinde. Ijambo kwirinda rirakomeye cyane. Mwirinde hatagira uwimura Imana ihoraho, ngo ahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi. Hatagira uwo muri mwe unanirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha. Guhugurana bikitwa none. Niyo mpamvu Imana ibishimira, bene data, kuba mwaje mu nzu y'Imana nk'uku kugira ngo duhugurane, kuba mwaje mu nzu y'Imana nk'uku kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Ni ukuri Imana irabishimira, kubera ko hari abamaze kubirambika, hari abamaze kubivamo, hari abamaze kubirambirwa batacyumva ari ngombwa kwigishwa, batacyumva ari ngombwa guhugurwa. Mwebwe rero bene data, Imana ibahe umugisha, kubera ko mukibirimo, kubera ko mukibihagazemo, kubera ko mukiza mu nzu y'Imana. Ubwo ijambo ry'Imana yavuze ngo bikitwa uyu munsi, twemere guhugurana bikitwa none, kugira ngo hatazagira utandukira. Ibi biraduhugurira rero gukunda ijambo ry'Imana, ibi biraduhugurira gukunda kuza mu nzu y'Imana, ibi biraduhugurira gukomeza kugira inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana,
Yesu yakundaga abantu bafite inzara n'inyota yo kumva ijambo ry'Imana, inzara n'inyota yo gukomeza kumva icyo Yesu avuga. Nibyo yabwiraga abantu akiri mu isi ati murahirwa mwebwe bafite inzara n'inyota. Imana idufashe cyane, Imana idufashe kandi aho hantu mubumve kugira ngo tujye duhorana inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana, inzara n'inyota byo kuza mu nzu y'Imana, inzara n'inyota byo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Ni ukuri uburyo bwarabonetse, tekinoloji nayo yaragikemuye, social media nayo igeze kure. Tujye tugira inzara n'inyota yo kumva ijambo ry'Imana, cyane ko tuzi ko hari abandi bashishikajwe n'ibindi, hari abandi bashishikajwe n'ibindi, hari abandi bumva ibindi, hari abandi barangajwe n'ibindi. Ariko twebweho tujye tugira inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana, inzara n'inyota byo guhugurana. Imana itugirire neza mu gihe cyose. Nibwo navugaga ngo dutoze amaso yacu kureba ibyiza, dutoze ubwonko bwacu gutekereza ibintu byiza, dutoze umutima wacu gukunda ibyiza, dutoze ibirenge byacu kujya bijya heza, dutoze amatwi yacu kujya yumva ibyiza. Kubera ko hari abantu bamaze kuyoba mu gihe cya none, amaso yabo areba ibidafite umumaro, amatwi yabo yumva ibidafite umumaro, intekerezo zabo zaravangiwe, batekereza ibibi gusa, ibirenge byabo bijya ahantu hatari heza, kugambana amanama, agambana ashaka guhemuka. Ibyo rero ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Ahangaha umwanditsi w'Abaheburayo aravuga ati nuko mwebwe mwishimire guhugurana bikitwa uyu munsi, mwishimire ijambo ry'Imana, hatagira uteshuka akajya mu bindi. Aha niho ngira ngo dusobanukirwe cyane. Rero ntuzarambirwe kuza mu nzu y'Imana, ntuzarambirwe kujya mu materaniro, ntuzarambirwe gukurikiza ijambo ry'Imana, ntuzarambirwe gusoma Bibiliya, yewe n'ujya no kuri social media, n'ujya kuri YouTube, ujye witoza kujya kureba abakozi b'Imana, kumva ijambo ry'Imana. Ibyo ngibyo bifite umumaro mwinshi cyane, bifite umumaro mwinshi kuruta bya bindi bindi abantu bareba bidafite akamaro, bya bindi abantu bajyamo noneho baranatukana ibintu ubona atari byiza. Rero Pawulo niwe wakundaga kubwira Timoteyo ati rero weho muntu w'Imana ujye uhunga ibyo. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Yego, hanyuma ngo kuko twahindutse abafatanije Kristo, niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye ngo bikomere kugeza ku mperuka. Uko twarakijijwe, kwakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, dukomeze iyo nzira. Uko twakiriye Kristo tugume muri iyo nzira kugeza ku mperuka y'isi. Hano niko bavuze nk'uko bivuga ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryayo, ntimwinangira imitima nk'uko mwayinangiraga mu gihe cyo kurakaza. Imana itugirire neza. Ni ukuvuga ngo nk'uko twatangiranye ibyiringiro muri Kristo tubigumane, dukomeze dukunde ibintu by'Imana. Uyu munsi nimwumva ijwi ryayo muri mwinangire. Ni ukuvuga ngo buri munsi twagombye kumva ijwi ry'Imana. Igihe ubutumwa bwiza buvuga ngo twagombye kumva ijwi ry'Imana, igihe ijambo ry'Imana tubisoma twagombye kumva mu ijwi ry'Imana, kandi ngo nitwumva ijwi ry'Imana ntitukinangire, ahubwo tujye dukurikiza ibyo ijwi ry'Imana bitubwiye. Ngo mbese niba hari bumvise bakayirakaza, ngo si abavuye muri Egiputa bose bashorewe na Mose? Imana yarabambukije, ibambutsa inyanja itukura, bageze mu butayu barivovota barayirakaza. Iyo urakaje Imana rero ugwa neza, Imana itugirire neza. Ngo kandi ni bande bagiraga umujinya imyaka 40, ngo si abacumuye bakagwa intumbi zabo zigahera mu butayu? Bamaze imyaka 40 mu butayu bazerera kubera kurakaza Imana, bagwayo intumbi zabo ngo ziba mu butayu. Imana idufashe cyane. Ngo ni bande barahiriye ko batazinjira mu buhukiro bwayo, ngo si abatayumviye? Ngo kandi tubona ko batashoboye kwinjirayo kuko batayizeye. Ntabwo bageze i Kanani uko bahagurutse kubera ko barinangiye, banga kumva Imana ikibabwira, banga kumva amategeko y'Imana, ahubwo barwanya Mose, baramuhagurukira, babacura ibigirwamana, bagira gute? Imana irarakara, bakajya bivovota ngo wadukuri kimwe Egiputa, ngo use ngo ahanga ibingibi ni ibiki, kandi mu by'ukuri bari mu isezerano ry'uko bari kujya i Kanani, ariko bakivovota. Bene data rero twirinde kwivovota, twirinde kurakaza Imana, twirinde kutumvira Imana, ahubwo duhane inzara n'inyota, inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana, inzara n'inyota byo guhugurwa.
kugwa imana ibaho umugisha reka dusenge imana turagushimye kubwa ijambo ryawe ryiza iyi ni ijambo riduhuguye cyane kugira ngo tugumane ibyiringiro tugume mu gakiza tugumane inzara n'inyota ryo kumva ijambo ry'imana twemere guhugurwe kandi uyu munsi nitwumva ijwi ryawe imana uturinde kwinangira imitima urakoze rero iri jambo ryawe mwami ishobora imizi mu bari byumva n'abazaryumva bazafashwe na ryo bajye bakora ubushake bwawe mwami naho ukibaye gikomeza kubica ibihe byose byose tubisaje mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe